inzuzi zijya zitera hejuru bakaguha iminsi uwiteka akaguha iminsi inzuzi zijya zitera hejuru mu murimo w'Imana bavuga ngo cyabikoze mu murimo w'Imana aho tumuhaye iminsi uwiteka Imana nyir'ubwo akavuga ngo navuganye nawe muhaye iminsi. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Nasanze atari ibipindi bituma numva nejejwe no kubibwira na bene data kugira ngo babimenye uwiteka aca intambara zigashira ndi umugabo wo kubihamya. Imana ishimwe. Haleluya. Ndi umugabo wo guhamya ko uwiteka aca intambara zigashira. Ndi umugabo imibereho yanjye mu myaka 30 numvaga ngomba kuba narabaye umwe mu bantu bavuye ku isi. Yego. Ariko negereye Imana ishobora byose. Yewe iranezeza. Yego. Ngiye kubona mbona ahubwo nibwo none ngize ubutoto. Imana ishimwe. Ubwiza. Ngira icyubahiro ngirije imbaraga. Imana ishimwe. Umuraba rero ukomeye w'inyanja wo. Uragukushumana byanze bikunze. Uwiteka agahita kuramiza amaboko ye, amababa ye, imbaraga ze kugira ngo udatembana, ariko ubundi biragukushumura. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mbanze gushimira abantu mwese mukunda kudukurikirana ku Ibendera ry'Abera TV. Mwari muraho murakomeye, nanjye nari ndaho ndashima Imana. Yego. Ariko uyu munsi wabaye mubi, umunsi n'uw'imvura. Ese nawe imvura yakugezeho? Ihangane uteka agacyayi n'imboga afite kandi nawe n'utagafite, Imana ikaguhe mu izina rya Yesu Kristo. Twihanganishe rero n'abarwayi bari mu bitaro hirya no hino bitandukanye, waba urwaye cyangwa se afite ibibazo bitandukanye, Imana ibane nawe kandi igire gute igukize. Yego, uradukurikirana rero wowe utwumva, ese uri mu Rwanda, uri muri Amerika, uri Burayi, uri Burundi, uri muri Kongo, uri Kenya, mbese igihugu cyose, uri Tanzania, igihugu cyose uherereyemo, reka mbanze musabire umugisha w'Imana. Tujye duharanira gukorera umugisha w'Imana. Ese abantu bajya bibaza ngo ese umugisha w'Imana umuntu awukorera ate cyangwa ushaka ate? Nta handi ugomba kuwushaka, ufasha bene so, abababaye, abadafite shinge na rugero, imfubyi, abapfakazi, abo ni abantu bo gufasha, wakoraho umugisha. Nimba uzi ko Yesu yakugiriye neza, nawe jya ufasha Imana, nawe izajya ikugirira neza. Ariko unera inkunga nanjye kukanda subscribe, share na comment. Nimba utaranayikanda ujye ureba hepfo yawe ku nzogera uyikande. Abantu uzajya nsabira umugisha nawe uzajya uzamo kanze ku mugisha w'Imana, nawe uzajya ubona. Umugisha w'Imana rero ukuyemo ibintu byinshi. Umugisha w'Imana wakuzanira urubyaro, umugisha w'Imana waguha icyo utari ufite. Bivuga ko umugisha w'Imana ukubiyemo ibintu byinshi bitandukanye. Yego, murakoze cyane rero. Uyu munsi nabazaniye ni umudiyakoni, ni umumama ukuze, ni umudiyakoni, ni umuntu ukunda Imana, ni umukozi w'Imana. Narababwiye ngo nzajya mbazanira abahanuzi batandukanye barimo ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi bwa mbere, burya nibwo nabwo njyewe ni nabwo nemera, ariko buriya nawe ujye ubukunda, hari aho uzajya bugukura ugera ahandi bugutereka. Mama, umeze neza? Meze neza cyane. Urakomeye? Ndakomeye n'ukuri, kandi ndashima Imana ko yabashije kundinda, kurinda na bene data. Imana ishimwe cyane. Amazina yitwa? Ntibazi urugero Marie Joseline, ku izina ry'umugisha nitwa Mama Kazungu. Ndi umumama w'abana 7. Yego, kutabimenya Imana Nyiringabo iraguhisha iyo yegereye, ndetse ugakora ibyo gukiranuka. Yego. Iragutwikira, ikaguhisha, ikagenda iguhaza. Yego. Ikagenda iguhaza uburame, ubwiza, icyubahiro, mbese igenda igusiga. Nanjye nuko nabyisanze. Ni bya bindi se bavuga ngo abakozi b'Imana, ngo Imana ijya ibasiga ikabanogereza. Ni ukuri nawe wabimenya ko ufite abana 7. Ni ukuri rwose, nanjye narabibonye ndanezerwa. Numva mbese si ibintu ugomba kwihererana, numva
kubisangiza n'abandi yego nkurikije ko jyewe numvaga ambo Imana ngira umunezero mu mutima yo Imana n'abana beza numva umutima wanjye uranezerewe yego umugabo wanjye igenda imuhindura uko bwije n'uko bukeye numva amahoro abaye menshi cyane yego kugeza kano kanya ndaryama nkizigura Imana ishimwe ni ukuri rwose abavandimwe inshuti abantu bakurikiye ubwo bivuga ko rero abantu bari budukurikirane baze kujya bashaka ubwiza bw'Imana kumva ko ubwiza bw'Imana ni bwiza cyane ku muntu reba umuntu umeze ungana gutya afite abana 7 ntago wabimenya nanjye nabyo nari namenye ariko urumva kabitubwiye kabafite ubwiza bw'Imana bujya bubasiga bukabanegereza abakozi b'Imana dutangira ikiganiro rero ngaho dusengere kugira ngo twiragize Imana ibihe tuba turimo ntabwo biba byoroshye yego uri Imana data wa twese uri Imana ikiranuka mukunzi ndagushimye ndaguhimbaje wabanye natwe waturinze waturengeye ukoresheje imbaraga zawe nyinshi icyubahiro nyir'ingabo haleluya we mukozi w'umuhanga udushyizeho kwera kwawe yego uturindisha imbaraga zawe turagushimiye Imana ishimwe kandi nk'akangaka turakwinginze wongera wururukire hagati ururukubane natwe ubwiza bwawe nyakaweruga kubw'ubuhanga n'ubudahangarwa bwawe Uwiteka amena ururukire hagati muri twe nyakubahwa ururukire hagati muri twe mukunzi mwiza ururukire hagati muri twebwe papayi ni wowe ntaba ari twe Kristo ntaba ari twe aba ari wowe uganza ni wowe mwana cyubahiro wowe nyir'ijuru n'isi yego waremye isi kubw'ijambo uremye ijuru kubw'ijambo haleluya nzi wiza cyubahiro bana natwe yego tugirire neza tangirane natwe usozanye natwe yego urakoze murengezi mwiza urakoze kuvuganya natwe kugiye gutangirana natwe ugasozanya natwe icyubahiro gikomeze kibe cyawe iteka ryose amena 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 ya nabonye ufite n'igitabo cy'indirimbo uratubandiriza indirimbo se kugira ngo tubashe tujye ku ijambo ry'Imana yego ni karibu turaririmbana umuririmbyi magana abiri mirongo irindwi na kabiri yego niwo muririmbyi ugiye kudufasha kano kanya yego umwami ageze ku irembo wabambwe ku musaraba yaje kudukoranya be tubane mu ijuru kw'irembo bari kw'irembo nuko yaje Yesu araje kandi ageze kw'irembo ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka agiye kutugabira kubaho kwiteka kw'irembo bari kw'irembo nuko araje Yesu araje kandi ageze kw'irembo ntihaza buri ntambara ntabwo amahoro azahoraho keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyago kw'irembo bari kw'irembo nuko araje Yesu araje kandi ageze kw'irembo maze mu isi yagizwe nshya tuza
dusugire kudapfa kwakuye gupfa tutakibabara kw'irembo bari kw'irembo nuko araje Yesu araje kandi ageze kw'irembo bari kw'irembo nuko araje Yesu araje kandi ageze kw'irembo. Amen. Haleluya. Uyu muririmbyi aramfasha, yego namwe mwese abafashe. Ravuze ngo umwami ageze ku irembo, wa wundi wabambwe ku musaraba yaje kunkoranya nawe aragukoranya. amen ngo tubane mu gihugu cyo mu ijuru. Icyo nicyo cyamuzanye, nicyo cyatumye asiga ubwiza bwe mu ijuru araza ngo akoranye nawe agukoranye. Imana ishimwe. ngo ibyerekana kuza kwe birihuta kuboneka. agiye kutugabira kubaho kwiteka, yego nta gihe kirya ikindi. Imana ishimwe. igihe cyose turi mu rugendo, yego ni byiza gucunga izamu ryawe nanjye ngacunga iryanjye, yego kugira ngo tuzabane muri iki gihugu cyo mu ijuru. Imana ishimwe. ngo ntihazabura intambara, ntabwo amahoro azahoraho yego keretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha. nubwo haleluya. intambara zaba nyinshi kuri wowe, nubwo intambara zaba nyinshi kuri jyewe, ariko menya neza ko Uwiteka abireba kandi abyitegereza. ni nayo mpamvu akurwanirira Imana ishimwe. duhari batanahari. yego arakurwanirira nanjye akagira gute akandwanirira, akanwanirira. akambera amaso nawe akakubera maso, wese akakubera amaso. haleluya. niyo mpamvu nubwo intambara ari nyinshi, ariko Uwiteka dufatira iry'iburyo nk'umubyeyi. haleluya. ngo maze mu isi yagizwe shya tuzahaba dusugire, kudapfa kwakuye gupfa burya tutakibabara. iyi ntambara najyaga ngira ngo ni ibintu by'ibipindi, yego ariko nkimara kubona bigiriwe kuri jyewe, yego uwo guhamya ko Uwiteka atanga kubaho k'umuntu yego atari afite izo nzozi, kubaho ko yaraguciye muri we, yego Uwiteka akazana kubaho gushya. haleluya. Imana ikomeze ibane natwe. yego uyu muririmbyi aramfashije, yego nawe agufashe. yego hari ijambo ry'Imana rero umwami w'abami yashyize mu mutima wanjye, yego kugira ngo dufatanye kumwumva, yego twumve uko Uwiteka Imana Nyiringabo ashaka ko tumwiringira. yego turasoma muri Zaburi 93 ku murongo wa mbere, turavana kuri uwo murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 3, turekera aho ngaho. Aravuze ngo Uwiteka ari ku ngoma, yambaye icyubahiro, Uwiteka arambaye, yikenyeje imbaraga, yego kandi isi irakomeye ntibasha kunyeganyega. Imana ishimwe. intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe Uwiteka uhereye kera kose. yego Uwiteka inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru amajwi yazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo. reka dushyireho n'uwa kane kugira ngo byumvikane cyane. yego ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. nitwakire neza ijambo ry'Imana. turishimiye Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. ibi byose ntambara iburyo n'ibumoso, Uwiteka ubiri hejuru abirusha imbaraga, abirusha gukomera. amen bavuga batavuga, bahaguruka batahaguruka, Uwiteka abiri hejuru abirusha gukomera. amen bakurebera mu isura usa uyu munsi, bakurebera aho utaha, bakurebera uko wambaye, yego bakurebera uko bakuzi kwa runaka, Uwiteka uri hejuru y'ibyo byose abirusha gukomera. haleluya.
ijambo ry'Imana rero ritangiye ritubwira ngo Uwiteka ari ku ngoma yambaye icyubahiro, Uwiteka arambaye yikenyeje imbaraga. Imana ishimwe. Izi mbaraga z'Uwiteka ntabwo azitira. Icyo abikoze uko namubonye jyewe ku rwanjye ruhande, nawe ndimo nkubwira kugira ngo ubyumve neza, nuko nzi ko ajya akugeraho imbaraga zagasa n'aho atazikoresheje, ariko ubundi arazifite. Haleluya. Azizana gake ariko aba agamije kuzazikwereka nyinshi. Imana ishimwe. Naramubonye yazizanye gake kuri jye, Yego. ngenda ngira ngo burya ntagashoboye, ariko mbonye uburyo agira neza mpita mbona arashoboye. Nabonye Imana Nyiringabo ibasha kurera abana 7 mu mujyi wa Kigali, Ni ukuri. ariko nyama n'amaraso ntabwo ibyo bintu bishoboka. Yego. Iyi minsi n'amashuri, Ntabwo byakunda. iyi minsi n'imihahire, iyi minsi n'ubuzima bwacu bwa buri munsi, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Ntabwo bishoboka. Ariko kubera gukomera kw'Imana yera, Imana ishimwe. narayibonye. Yego. Abo bose uko ari 7 bataha iwanjye, ndi nyina wabo kandi banejejwe nabyo. Imana ishimwe. N'umugabo arahari anejejwe nuko ndi umugore we, Imana kandi ishimwe. nanjye nejejwe nuko ari umugabo wanjye. Imana ishimwe. Nabonye gukomera kw'Imana, nabonye imbaraga z'Imana, Yego. nabonye uburyo azi kurinda, akarinda, akakurinda, akakurinda imbaraga mbi nyinshi Yego. z'abarozi b'iburyo ndetse n'ibumoso Yego. batandukanye. Yego. Ari ibintu wirebera n'amaso, ariko Uwiteka Imana Nyiringabo akabigutambutsa, ari nako arinda abo bana, ari nako arinda urwo rushako. Imana ishimwe. Nabonye imbaraga z'Imana. Amena. Kabiri haravuze ngo intebe yawe yakomeye uhereye kera, wowe uhoraho uhereye kera kose. Intebe y'Uwiteka uhereye kera yamye ikomeye. Yahora ikomeye. Iyo turebye mu batubanjirije, tubona umugabo Aburahamu nta byiringiro yigeze atakaza imbere y'Imana, ariko nanone yageze n'igihe arabitakaza. Imana ishimwe. Nta byiringiro yigeze atakaza imbere y'Imana, ariko yigeze n'igihe arabitakaza. Yego. Ntabwo ari ukwivuguruza, Yego. ahubwo ndavuga uko Aburahamu yagejeje aho, aravuga ati rero uko byagenda kose ndabona binyobeye kubaho, ndabona ubuzima ari ikibazo, reka nshaka ukuntu nibura mba musaza w'uyu mudamu. Aho yari ayifitiye icyizere ariko ananiwe mu rugendo, Yego. ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ihita imwereka gukomera kwayo. Imana ishimwe. Abo ni abatubanjirije. Iyo tubonye Aburahamu tubona yuko byanze bikunze gukomera kwe Uwiteka yamugize icyo agomba kuba cyo Yego. mu gihe cye gikwiriye. Gikwiriye. Natwe rero iyo turebye mu buzima bwacu bwa buri munsi, nanjye ubwanjye uri hano, Yego. mpita mbona hari igihe nta byiringiro nari mfite, ariko uyu munsi mfite ibyiringiro bishikamye. Haleluya. Mwami wanjye, ku Mana yanjye, Imana ishimwe. Imana ifite imbaraga. Yego. Gatatu ngo Uwiteka inzuzi ziteye hejuru, inzuzi ziteye hejuru amajwi yazo, inzuzi ziteye hejuru guhorera kwazo. Guhorera rero kujya kuba kwinshi, inzuzi zikitera hejuru bakakuvuga, Yego. inzuzi zikitera hejuru ukashaka inzira ukayibura, inzuzi zikitera hejuru ukagira inzara, inzuzi zikitera hejuru ukambara ubusa, inzuzi zikitera hejuru umwana wagombaga kujya ku ishuri ntagireyo igihe, cyangwa uyu munsi minerivare ikabura akisanga mu wundi mwaka. Inzuzi rero zijya zitera hejuru. Narindi mvuga ngo inzuzi zijya zitera hejuru, numva si ngombwa kubivuga gusa, ahubwo ngomba kuvuga n'amazina yazo. Imana ishimwe. Inzuzi zijya zitera hejuru uri umukobwa, Yego. bakavuga ngo uriya ntazashaka. Yego. Inzuzi zijya zitera hejuru uri umudamu, bakavuga ngo ruriya ntiruzarama. Yego. Inzuzi zijya zitera hejuru ubyaye,
bakavuga ngo amaherezo azabarya. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen. yavuganye nawe igahita iguha imyaka, abantu bagahita bavuga ngo nuriya mwaka gusa. Data twese mwiza agahita ashyiraho n'ibihe akavuga ngo noneho nguhaye kurama. Imana ishimwe. Agahita avuga ngo noneho ngo ubwo urumva guhaye ibihe kuko aguhaye kurama kandi avuganye nawe. Imana ishimwe. Ariko ubundi abantu bo bari baguhaye umwaka, baguhaye n'amezi ahubwo. Yego, Imana ishimwe. bari baguhaye n'iminsi. Imana rero ni yacu, iradukunda kandi cyane. Yego. Nari mvuze amajwi yitera hejuru, yitera hejuru, inzozi zitera hejuru, uburwayi bujya bwitera hejuru. Ndi umugabo wo kubihamya. Yego. Uburwayi bwanjye bwigeze bwakwitera hejuru, ndwara kanseri maze kubyara. Yego. Ndwara kanseri yo mu ibere. Yego. Nabaga ndi kumwe na bene data kenshi dusenga Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ariko Imana yo mu gihugu cyo mu ijambo ngo nge nzabyikorera wowe ceceka. Imana ishimwe. Naba ngiye gusengera abantu bugwa buribwe, Imana Nyiringabo ikabwitsa simbwumve. Imana ishimwe. Namara kubasengera bwa buribwe bukongera bukagaruka. Yego. Abandi baza ko bazaga umusubirizo akanya ku kandi bikabuko kugeza igihe Uwiteka Imana Nyiringabo yambwiye ngo ubu noneho ndagukijije. Imana ishimwe. Ati yagukijije gute wowe mama Kazungu? Neza nanjye nibyo nari ngiye kukubaza. yarangijije. Yagukijije gute iyo kanseri? Nari ndyamye ari nijoro. Yego. Ibere ryari ryarabyimbye ringana gutya, kandi noneho yarambujije kujya kwa muganga. Yarambujije no kubibwira bene data. Bamwe mu bo twagendaga dukorana umurimo buri saha buri munota, ubu nabonaga adakomeye mu by'umwuka sinabimubwiraga, ariko ukomeye kuko yahitagwaga agwa ndeba ndetse agashakisha n'ikintu cyahita kinkiza. Kandi igihe mfite amakuru y'ijuru. Nashaka kubwira na bene data ngo ibanga niryo ribirangiza byose. Imana ishimwe. Ibanga Imana mwaravuganye, ufite ibanga gumana Imana Nyiringabo irushaho kukwishima. Yo urakoze papa. Yo kanseri rero iyo nabonaga uri umwana mu mwuka uri bugende wangiriye impuhwe nyinshi, ntago nigeraga nyikwereka, ahubwo naragusengeraga. Namara kugusengera ukigendera, nanjye nkagira gute ngasigara, ubundi ngasigara mu buribwe. Amen. Iryo bere rirazamuka rwose ni ukuri kiragenda kiba ikintu kinini cyane ku buryo gushyiraho umupira ntabwo byashobokaga. Nashyiragaho umupira neza 100% iyo abantu bazaga, kugira ngo mbasengere badashebeje Imana yanjye. Imana we Kimwe cyo namye mparanira ko icyubahiro cy'Uwiteka kidata agaciro. Imana ishimwe. Noneho ngahita ashyiraho rero umwenda nkambara neza, ubundi narangiza ngasengera ba bantu bakagira gute bakagenda. Bamara kugenda ubwo nyine uburibwe bugahita bwongera bukazamuka. Nijoro kuryama byarananiraga, kandi noneho nari mfite umwana w'uruhinja. Uwo mwana w'uruhinja mu kumugira namwosaga ibere rimwe ryo yari afite ibiro bishyitse. Imana ishimwe. Ariko Imana Nyiringabo ibana nanjye. Yego. Iyo kanseri rero mu ijoro rimwe ngiye kumva numva Imana Nyiringabo irambwira ngo nagupimye neza, ndabona ushyitse. Yego. Ngiye kuyigukiza. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Ndangije ngiye kumva numva nijoro ndimo ndatura umubi w'amaraso n'amashyira. Yego. Hozeho numva cya kintu burya kirimo kiragira gute kirameneka. Nukuri so kuvuga ngo wenda ni ibiki, mfite ibihamya. Mfite ibihamya, inkovu irahari iyo kanseri, kuko Uwiteka n'umukozi w'iki w'umuhanga turi ngiye. Yego nayibonye. Ni inkovu ya kanseri. Iraturika. Noneho kugira ngo kidahita cyasama giturikiramo imbere, mpita numva uwo mwuka ugeze gute urazamutse. Nkozeho yewe numva neza burundu cyageze gute cyaturitse. None wamusonga sinongera kumva, none ndaryama ngira gute ndasinzira. Yego.
maze igihe gito rero ndwaye icyo gisebe, ariko mu by'ukuri Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru irambwira ngo genda ugure umuti uyu n'uyu, nurangiza uze ushyireho, kuko ubwo byageze aho noneho inyuma hatoboka ko akenge kagaragaza ko ariyo nkuvu mubonye, kagaragaza ko burya kanseri rwose igikira. aho muti rero data yambwiye niwo nagendagura ndangije nshyiraho, bihita bigira gute birangira kanseri kiramutyo. Imana ishimwe. Nari mvuze rero ngo inzuzi zijya zitera hejuru, ndi umugabo rero uburwayi bugakira, kanseri zikagenda burundu kuri rwose. Haleluya. Imana ni iyacu, iradukunda, tuyikomezeho, irashoboye, ifite imbaraga, Imana ishimwe, ifite ubutware, ifite ubushobozi. 4 rero ari naho dusohozera, haravuze ngo amajwi y'amazi menshi, umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha imbaraga. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amajwi y'amazi menshi ari hejuru. Amajwi y'amazi menshi iyo tuyarebye mu buryo bw'umwuka, dusanga ari ibigeragezo bikomeye cyane. Yego. Ni ibigeragezo bigomba kuguterura aho wari wicaye bikakunaga. Yego. Ni ibigeragezo bifungura imiryango ya gereza, bakava bakakwinjizamo. Yego. Ayo ni amajwi menshi afite imbaraga. Yego. Imana ishimwe. Ni ibigeragezo bishobora gutuma wahagarara hariya bakagutera amabuye. Ni ibigeragezo bigomba gutuma imiryango ishobora guterana ikagusenda. Yego. Nta cyaha ufite. Yego. Aho naho ndi umugabo wo kubihamya. Ngo nabwo uzaba uduha nyuma. Yego. Ndi umugabo wo kubihamya ko amajwi y'amazi menshi ageza akaza kuri bene data, kuko jye yanjeho ndayazi. Yego. Ngo umuraba ukomeye w'inyanja, Uwiteka uri hejuru abirusha. Biragukushumura intera wari uriho, ikavaho burundu. Abantu bagaburiraga ntiwongera kubagaburira, iwawe bakagenda bakahacika, buzuraga ameza, ntiwongere kugira gute kubabona, ariko amaboko y'Uwiteka akakuramira. Imana ishimwe. Inshuti zose zikagushira. Yego. Amazi, umuraba ukomeye w'inyanja uragukushumura, uri umukozi w'Imana. Yego. Ukamburwa mikoro. Yego. Ukaba wari ufite uburyo bwo kuba ugomba kugezaho abantu ibiganiro, bwa buryo bukifunga. Yego. Bikibana. Wahamagara kanaka ngo mfasha, neza burundu ntakwiteho. Wajya kumushaka ugendesheje wenda amaguru, ngo kumuhamagara byanze, buryo ukisanga naho hakinze. Yego. Cyangwa yakubona akabwira abakubonye mbere ngo ntabwo ari. Nari ndimo mvuga uko byitwa umuraba w'inyanja. Imana we. Umuraba ukomeye w'inyanja. Imana ishimwe. Ariko amababa y'Uwiteka, imbaraga z'Imana yera zikakuramira, aho byakugushumiye ukafatirwa. Haleluya. Uyu muraba ukomeye w'inyanja, ujya ufata umwana w'umukobwa akabengwa bikomeye, atakagombye kubengwa, ubukwe bwe bugapfa, akabura ahantu asesera. Bujya butuma umwana w'umuhungu agenda akabura ababyeyi kandi bahari. Bijya bituma umugabo abura ijambo, akamwara kandi ari mu rugo rwe. Mwana we.
uyu muraba ukomeye w'inyanja. Nari ndimo mvuga uko witwa. Nagira ngo nawe wiyumvemo utabura uko byitwa kandi mbizi. Imana ishimwe. Dusoza rero usengera abo bantu b'uwo muraba kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu. Yego. Uri Imana data wa twese, uri Imana ikiranuka witeka, uri umwami wacu bwite. Yego. Izi mbaraga zawe zibaramira uko bwije n'uko bukeye. Yego. Ziriho ziri hagati muri twe. Yego. Kuko watwemereye gutangirana natwe. Yego. Kandi ugasozanya natwe. Nyemerera mukunzi mwiza, uzuramire aba bene data, ubaramire kandi cyane. Yego. Baramize imbaraga zawe, baramize ubuntu ugira, baramize urukundo rwawe, baramize ubuhanga n'ubudahangarwa, baramize gukomera kwawe, baramire nyakubahwa Imana, baramire ni wowe Mana, baramire ni wowe ushoboye, baramire ni wowe utegeka, biramire ni wowe muhanga, baramire ab'iburyo ab'ibumoso, baramire abo hirya ndetse no hino, baramire nyirijuru. Urakoze Imana nyiringabo irambwiye ngira baramiye. Imana ishimwe. Haleluya. Yego. Kandi irambwiye ngo nimbabwire ngo yego Jezi control. Yego. Imana y'ubwiza n'ubuhanga, Imana y'ubuhanga n'ubudahangara. Yego. Iravugana nabo ngo nduwiteka. Yego. Uko narindi kera, yego, n'uyu munsi niko ndi. Imana ishimwe. Uko nakoraga, n'uyu munsi niko nkora. Yego. Uko nanyuranyaga amaboko, n'uyu munsi niko ajyanyuranye. Yego. Ndavugana nawe rero ngo ndi Imana. Ndabakunda. Yego. Ndabakunda kandi cyane. Yego. Ndabakunda, mbakundisha imbaraga zanjye. Urakoze papa. Ndabakunda, mbakundisha ubuntu ngira. Ndabakunda, mbakundisha ubuhanga n'ubudahangarwa byanjye. Yego. Ndabakunda. Yego. Ndavugana namwe ngo ndi Uwiteka, kandi ikindi ndabahishe. Amina. Mbahishe mu mbaraga zanjye. Yego. Mbahishe mu buntu bwanjye. Yego. Mbahishe mu ihema ryanjye. Yego. Mbahishe kuko ndi Imana ikomeye. Yego. Mbahishe kuko ndi Imana ishoboye. Yego. Mbahishe kuko ndi Imana itegeka. Yego. Ndavugana namwe ngo bana banjye. Turakumva Yesu. Kuva kera kose sinigeze nanirwa, n'uyu munsi ntago naniwe. Amen. N'uyu munsi ndakomeye. Yego. Mfite byose. Abakomeye n'aboroheje nijye ubajera. Yego. Nijye ubagenga. Yego. Nijye umenya ibyabo. Ndavugana namwe rero ngo nimutuze umutima, kuko ndi Uwiteka. Ndi kumwe namwe, mbanye namwe, nzabana namwe. Rero Uwiteka avuganaga namwe. Amen, amen, amen. Hari uwakumva akaba yakwifuza ko mwasengana, uratambutsa nomero yawe. Hari uwaguhamagara avuga ati ndifuje, ndafashijwe, mbese nawe urabyumva. Nimero za telefone ni 078 98 34 8 31. Isubiramo 078 98 34 8 31. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Buriya nitugutumira no kuzagaruka ukaduha no kubuhamya, tukumva buri ubuhamya nabwo ni bwiza. Urakoze cyane.